ijambo ry'umunsi. Uburyo bwo kuba umuyobozi w'itsinda rito nuko mugende muhindura no mu mahanga yose abigishwa, mubatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amena. Igice cy'inshingano umwami yahaye itorero n'uguhindura abana bigishwa ndetse n'ubugugura no kubigisha. Urugero n'urwa Kristo n'intumwa nyinshi cyane zabanje, aho bigaragara yuko babashije gushyikira inshingano zabo zo mu matsinda matoya. Kristo yari yifitemo ubutatu, intumwa ze 12 n'abandi 70, wongeyeho n'imbaga y'abagore bamukurikiye bakanashyigikira ivugabutumwa rye, bishimangira yuko Kristo yakoreraga mu itsinda. Intumwa Pawulo rero nawe yari afite itsinda ry'abizera mu ikipe ye kandi bamwigiyeho. Soma Korisa igice cya 4:17 kugeza kwa 14. Dushobora kubona ishusho rero hamwe ivugabutumwa ry'umwami wacu ndetse n'iryivugabutumwa ryo hambere. Iyi shusho ikaba ishobora kugaragaza nko kubwiriza ijambo ry'Imana imbaga, kwigisha ndetse no guhugura itsinda. Reka none turebere hamwe ingero za Bibiliya ku matsinda matoya. Ishusho y'itorero ryo hambere ikomeza kuvuga ku ihema ryo ku isabato ndetse no mu miryango yo ku cyumweru cyose, bigaragara mu bice bibanza by'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Kandi iminsi yose bakomeza kujya mu rusengero n'umutima uhuye n'uwabo, bakamanyagura umutsima, barangiza bakarya bishimye bafite imitima ikeye. Soma ibyakozwe n'intumwa igice cya 2:46. Aha hatwereka yuko itorero ryarushagaho kwaguka n'ibigusha kuri ryo, ariko byarushagaho kwiyongera. Itorero ryari ryarakwiyakuye mu bice byose by'ubwami bw'abami, ryakomeje guhatiriza kugeza no mu miryango itandukanye. Imvugo rero ivuga ko itorero ryateganyaga kugera no mu miryango, nabwo ariko byari bimeze kubera ko itorero rikeneye kwigisha ndetse no guhuguraho matsinda matoya. Imvugo ivuga ko itorero ryateganyaga kugera no mu miryango, nabwo ariko byari bimeze kuko itorero rikeneye kwigisha ndetse no guhuguraho matsinda matoya mu gihe ribwiriza imbaga y'abantu benshi. Reka no muri aka kanya turebere hamwe ibyiza by'amatsinda matoya. Vuga nurangiza kandi unakora urutonde rw'ibyiza byo kwifashisha amatsinda matoya mu itorero. Amatsinda mato atanga igitekerezo cyo kwaguka. Umuyobozi mwiza w'itsinda ritoya cyangwa se w'umuryango ashobora kugeza inshingano nziza z'ubushumba mu matsinda manini. Mu gihe ari amatsinda matoya rero, buri rimwe riba rifite inshingano itandukanye n'irindi. Ibi tukaba tuzakomeza kubyigaho mu biganiro biri imbere. Urugero n'ubushumba bw'itsinda ry'umuryango. Itsinda ry'umuryango rero, intumbero y'ubu bwoko bw'itsinda ritoya nivugura rya gahunda ya gishumba mu itorero. Birazwi ku iteraniro rimwe cyangwa sabiri mu itorero ku cyumweru adashobora guhaza ibyifuzo bya gishumba by'abizera. Ni mu givuga butumwa n'ingisho zagutse zishimangira zo mu itorero bishobora gukorwa mu materaniro yo ku cyumweru. Iteraniro ry'itsinda ritoya rya gishumba ribera mu muryango rishobora kugera ku bintu byinshi mu gihe cyo gushyigikira gahunda za gishumba z'itorero. Bwa mbere, abantu bashobora kwigishwa byimbitswe hifashishijwe icyumba cyiza cyahariwe ubusobanuro bwimbitse cyangwa se ibiganiro byimbitse ndetse n'ibibazo. Abantu bagira amahirwe menshi cyane yo kuyoboka ndetse no kuganira cyane ku bintu nk'ibi ngibi bishobora gutuma ubuzima bwabo buhinduka kandi bugahinduka neza cyane. Bwa gatatu, umushumba w'itsinda ritoya ni umwanya mwiza wabonye wo gutandukanya ahantu abantu bari, niba bamwe bizera cyangwa se abandi bakiri mu rugendo. Binyuze mu kubaka icyizere ndetse no kwigirira icyizere ku muyobozi, abantu batangira kugira umuhate wo kwisanisha nawe ndetse bakarushaho kwirekura. Umuyobozi yiteguye kugaragaza impano ye ya gishumba ndetse no kwigisha ivuga butumwa ryo gusenga ritangira gutanga inama, kandi abantu bagakomeza kumva neza ibyo ari kubabwira. Bwa gatanu, abantu bagomba kuba biteguye guca bugufi mbere y'uko banyura mu bintu. Abigisha kandi bagomba kuba abantu biteguye guca bugufi, abantu bazi kuyobora indirimbo, abantu bashobora kwigisha, abantu bafite impano z'umwuka ndetse kandi bafite ubuyoboke buteye imbere, bikaba bihabana amahirwe yo gukora ivuga butumwa ry'isanamitima kandi ryabafasha cyane. Reka no muri aka kanya turebere hamwe inshingano z'umuyobozi. Umuyobozi w'itsinda rya gishumba ryo mu muryango niwe pfundo ry'iterambere ryaryo. Imiyoborere mibi ituma abo itsinda ry'umuryango ribi cyane. Umuyobozi rero agomba kugira umutima wa gishumba, kongeraho ubumenyi buhagije bwo gutwara neza inshingano z'ivuga butumwa rya gishumba. Agomba kuba yifitiye icyizere ndetse nabyo gushyira mu bwemezi. Agomba kuba aciye bugufi cyane. Agomba kuba yiteguye gusoma neza ndetse no gusobanura neza ibyo avuga. Akaba ari umuntu ugomba kuba akunda abantu, akaba akeneye kuba batega amatwi, akaba akeneye gusobanukirwa neza ibibazo by'ubuzima busanzwe byabo, akaba akeneye kuba umugenzura iteraniro binyuze mu kugenga imikorere yaryo ndetse no kumenya neza uko intego zaryo zagezweho. Bikunze kubaho rero ko abayobozi benshi bakunze kunanirwa neza kuyobora abo barimo kuyobora. Imbaraga z'amatsinda matoya rero ni imbaraga zikomeye cyane. Rimwe na rimwe abantu baza mu itsinda ritoya bafite ikigaragaza ko gahunda zabo zikurikirana. Ni byiza ko itsinda rimenya neza intego zaryo ndetse n'uburyo bwo kuzigeraho. Gushidikanya kuri iyi ngingo bihora bituma bamwe bagerageza guhindura umwimerere w'itsinda. Ibi rero biramutse bibayeho mu bihe bitandukanye, itsinda rikaba rizavamo akavuyo ndetse rigatakaza umumaro waryo. Itsinda ry'umwanya wa gishumba rishobora kwifashisha ibi ngibi bikurikira.
abantu bazariyobora bagomba kubanza guhabwa amahugurwa, bagomba kuba abantu bizera isengesho, bagomba kuba abantu bazi kwigisha Bibiliya, bafite ubushobozi bwo kwigaragaza uko bari, badakeneye kwishushanya kandi bafite umutima wo kwigaragaza neza mu bantu. Bagomba kuba abantu bafite impano yo guhindura abantu, bagatuma abandi bantu babizera kubera yuko yingiye ubundi ariyo nshingano nyamukuru y'umuntu wese uyobora itsinda. Imana iguha umugisha. Ubutumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwa gahunda n'ibinije Evangelical Ministry International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko hamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza ingisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojia, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka pastoral studies, aribwo buryo wakwiga ku muvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi biblical studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian counseling, inama za gikristu zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero: 141 232 635 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.